Nongeye kubaha ikaze kuri channel yanjye. Ndabashimiye kuba mwakoze subscribe, bamwe bayikoze n'abandi batari bayikora nimukore subscribe. Mpagaze imbere ya 7-Eleven, akaba ari iduka duhahira ibyihuta, convenience store. Hano rero mu minsi ishize mike baharasiye umuntu, polisi yaharasiye umuntu. Hano turi mu mujyi muri Vancouver. Polisi rero, urubyiruko n'abandi bifuza kuza muri Canada, iyo dukurikiye amakuru twumva ko hano muri Amerika iyo baje hari igihe ibintu bitagenda neza. Mu myaka myinshi maze muri Canada, polisi nakomeje kugenda nigendera kure. Nzanababwira n'ukuntu nabigenjeje naho ndetse namenye amakuru ya polisi, kuko ni ibintu byafashije cyane. Hano rero ya umuntu baramurasiye yitaba Imana, n'abakora hano ndetse mbo ntacyo babaye icyo gihe, ariko hari uwo bateye icyuma. Birababaje, turi mu mujyi. Impamvu mvuga ibi ni uko akenshi bavuga ngo iwacu ntabwo ari amahoro, iwacu mu Rwanda cyangwa muri Afurika, ariko no muri Vancouver murabona ko ndi mu mujyi hagati, ndetse no wa muhanzi uhambaye Taylor Swift yari afite igitaramo hariya hafi. Murabona ko haragendwa cyane, hari amamodokari. Ndi mu mujyi hano, mu mujyi, ariko kumva ko baharasiye hano rwose polisi yaraje, ndetse n'aha hafi ya hano hari undi muntu wateye icyuma undi muntu. Ibijyanye rero na sécurité ni ikibazo muri Vancouver, nabyo tugomba kubimenya, kuko akenshi ishusho baduha yo muri Amerika, muri Canada, ni nk'aho ibintu byose ari byiza, ariko ibintu byose ntabwo ari amahoro. Ntabwo muzi ko bihambaye cyangwa bigomba wenda kudutera ubwoba, ariko hano ntabwo twavuga ko ari ahantu tugomba kumva ibintu nk'ibyo ngibyo. Rubyiruko rero, mujye mwitonda iyo muje muri Canada. Nkunda kubivuga, ndetse ndanakora indi video nsobanura neza ukuntu njyewe nabashije kwirinda polisi mu myaka 27 maze hano. Ni ibintu byafashije cyane, kandi ni inama nkomeza kubwira urubyiruko. Iyo habaye ibyago, ibyago biba byabaye, ariko hari ukuntu mugomba kwirinda kugira ngo ntimugere ahantu nk'aha bahamagara polisi. Ubwo ni ikintu nagira ngo mbagezeho muri iki, mbabwire turi mu mujyi muri Vancouver, kandi mukomeze mukore subscribe, mukore comment, tuganire, tumenyane, hanyuma nzajya mbagezaho amakuru uko agenda aboneka n'ibindi n'ibindi. Murakoze.